Sambiri tiziragera ni minota 5 nimugende hari ikintu umutima wampatiye yego niyo mpamvu ntambutse kandi nyantenye ikintu umutima umbwira gukora iyo ntagikoze kijya kimbera nk'urubanza mu mutima aho ngiye hose umutima ukajya umbwira ngo se iki kintu kubera kutagikoze n'inshuro nyinshi njya nyumva umutima umbwiye ikintu ntagikora hano mu materaniro kikambera urubanza icumweru ibyumweru bibiri bitatu bine umutima wambwiye ngo ntimwumvishije ubuzima Alex yatubwiye ubu ni buto Alexis muzi hano ku gatute sindavugana nawe singirana nimero ze za telefone kandi muzi ko ari mushasha hano ariko nyumvishije umutima umbwira ngo uyu mugoroba ko twagiriwe amahirwe tukaba tugeze muri aya masaha ya nyuma dukorera umugisha tumubibamo yatubereye umugisha kimwumvishe ko yavuze ko akunda brushette uyu mugoroba urye brushette wumva ushaka kubera ababera bose wanejeje niba ufite ijana niba ufite 500 niba ufite mu kigabane ariko uyu mugoroba umenye ko ugabanye umugisha kimwe na Alex watufashije kuririmba uwabyumvishije nkanje ubwire icyo ukora hanyuma tubyine tugeze saa 3 duturire hano turaturira aha nta kibazo duture uko ufite ntusuzugure ituro ufite hari icyo riri bukore muri uyu mugoroba ubuzima bwa Alex no ku buzima bwawe wewe warituye Imana ibaho umugisha kuzumva nibadufashe bashireho nimero yiwe hariya kugira ngo ashobora kuba hari abadafite amafaranga kashe mu ntoki kabine mwadufasha nimba hari ufite nimero yiwe Alex zivuge nta kibazo tumubere umugisha uyu mugoroba amenye ko yateranye yahereye saa 8 arimo aririmba abera b'Imana tumubere umugisha tumubere umugisha icyo yifuza uyu mugoroba icyo yifuza guha umubiri we agikore kubera mwebwe twataramanye uyu mugoroba mubikore hanyuma ducurange tubyine tugeze saa 3 dukurira Imana ubwatsi dutahe kandi uritanga ubwira Imana ngo Mana iri turo ntanze urebe ibyanje bitarake mu kubikemure Yesu arakora Imana irakora kandi ihereye mu tuntu tudafatika ngwe nukomeze abatura baraguma abature Imana iguhe umugisha uhaguruke tu ubuntu mwana wawe sintinya yaratsinze haleluya haleluya sawa tronfo oh brede na skeleria Naka kwake ni salama Nimepata mani tele Katika huyo mama Hata dunia itingizike Nimetulia kwake Yesu Nimejificha Nimejificha ndani ya mama Mama huyo Mama huyo Hakuna chochote Hakuna chochote Hakuna chochote
Yeah,